gukekamo amafaranga nyine byo nihamye none yari umukwakaza rera kabone kumubwira ngo nihangane sheri tuguri mbwije umuyu mujye sheri wihangane ejo mu gitondo nge utewe turaka ndemo nacyo nabona areba ati uyu mugabo rero nta vision jaki wanje urugiye kuntwara nubwo cyari kidevelopse wakijyaho ngahungana ni kamana kamana rero gusenya ingo biri mu bintu byinshi birimo mu gitanda kandi umuzimu wa mbere no mu gitanda abo nakira bose deliverance nirwa mba deliverance bitina bya buri gihe bitina se bifite iki kibazo icyo abagabo nakidelivera icyo umudamu nakakidelivera madamu wanjye reka reka hari igihe bajya mu nzu kumuntu ntago bahuje none ntuba bati none cyavangiwe ibyo mvuga birumvikana bati bimbwiye no se ndavangiwe iyo ndavangiwe ubundi bambike sinigeze mvuga ko barahuka Mosu winda fa ugafata igitsinuka kidelivera. Bien nka kidelivera cy'umugabo. Demon soka. Gikora kazi hari n'abavanga bajya kugura imiti y'irani bikanga y'abagabo. Hari abati tugiye ndikibyuka ubyumvishije ariko umugwe n'umugabo mu gitanda bahuriza ku mugambo umwe. Divorce bagakeye. Nase tuvuga se ko bari Vitale na Diane nabo batahuje mu gitanda. Ntabwo ntubyo ninjiyemo. Navuze ko rameze buje. Vitale ni musine kamya kari byo. Ajya kumuvura. Kumuhanuza. Tangira useke. Uzahenda umubwira ati rwose yaraza. Hagambura. Yahino. Muka wagifasha ukire kure. Mwenye na Yesu Kristo. Musiga amavuta y'umugisha tayari. Hamagara umugore wiwe iyo joro patana kuko kamana. Uzafite afite amafaranga yabura itunga umugore. Kandi vita arasenga. Nono kose umuzimu watuma divorce ni uwuhe? Yego. Ndabanza menye izina. Ndamukora akazi. Iyo ukurikiye usanga Vitale na Diane barapfuye iki kugira ngo batandukane. Baramutse batandukanye. Diane ntiyamukundaga. Vitali ndabuze arasenga kitse nimba igiye mu munye Vitali ngewe igihe muzi yarasengaga kitse nimba araguye Vitali akamukubita yego cyangwa atamuhahira nse amafaya yabashya Vitali abamwe inzoga se oya none sine ne kaba fanga mu rugo hari hari urukundo no kuba gushaba gufi ese ubundi Vitali umugore yakugenda gute nawe nawe wabuciriza ntambwo njye wanjye nahamagana na ministeri nani nkiyambaza inzego zose nanga abanyamakuru mwese nabajyana nayo kimumfa simbazi babireba hanze mu kamera anyange bose babi nabeshya nshuti yanjye ntambwo njye wancika ndeka namba ati ngiye kuza n'abanyamakuru bose wanyu ndaza mfukamye mpere kumva mfukamye ngere ku muryango wanyu ati mpamvukamye nje kureba umugore wanyu none yaba ati ndi imbere wambwabo mwese mukamubwira ati twayibonye ku mugara k'umugore yamaze kuba igihaha ayo kuba ngo ugiye kubyimba ntumuvugisha oya ntabwo mbyemera ngiye ahubwo mu cyakare ndashyiramo esanse turajyana nayo nubwo nimba yemera ko ndi umugabo umurusha power none unona uhuye n'umugore wa Vitale nicyo wamubwira yambwira ko Vitale yamusuzumye nta kintu umugore avuga Vitale yanze kunyubaha wowe nicyo wamubwira namubwira ati wowe Vitale urumva ntabwo yakwizana nimba yagize umujinya akagenda akeneye cya cyubahiro cy'umuryango nta mugore ujya wizana reka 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 iyo yizanye ati urisuzuguje buriya Vitale agiye kugura amafanta agiye kugura ibitenge by'iwabo agiye kugura byose abijyane abyereke iwabo n'umugore tumugara umugore wa Vitale niko bimeze niko nambwira ati wowe naza utuza mu rugo vuba unama namugira uhuye hari abantu bari kuvuga ko urugo rwa Vitale gusenyuka kwarwo shobora kuba byaragizemo uruhare na famiye cyane cyane y'umukobwa famiye birashoboka ko ishobora gusenya urugo ubwo yaba ari umugore ukubitwa niko navuze nyina akagira impuhwe ati mwawe uzagwe hariya yizire mu rugo ariko Vitale ntajya arwana cyaba cyayisenye yaba ari imyuka mibi Vitale yaba atewe n'imyuka abantu basenga se buriya bagira imyuka mibi none se ntuzi ko satani ari bashaka musugize ngo ngenya ndyamu ngo ndara nsenga ndara mu masengesho urara wicaye kubera abadayimoni ndara mpa akabadayimoni ngenge Nose kandi buze ngo urara namba fite uko babura wowe kandi warabuze umugore wabuze n'ubu birira ubwo ndi bafite wowe kandi barakoka ngenda kijijwe Nose gukizwa ni gute nta mugore uzana imyaka ufite uzu kuntu ngana kamera bayirebe arakuze arakuze narongore rongora ngo nge naba ndanishimye ukantu mubabaro ukava ko ari ndu kandi uvuze ko urara wicaye ndanishaye ndikoze ndara niryamye niturije nta kibazo
Pastor, uvuga iki ku bintu bijyanye no kuringaniza urubyaro? Ushobora kuzishishikariza kuringaniza urubyaro cyangwa uravuga ati mubyara imana yaravuze mu mwororoke babyare oyange mbabwire ya cyagihe cyagihe umugwa ari mu bibazo byo kusamba imana bashyizemo pose ubwo ya pose imana ikizemo niyo bagendera kugira udasama uwo babuza kusama ngewe ntago gusama ni imana ishyiramo pose gihe cyo gusama no kudasama gihe cyo gusama umugore ari mu gahunda yiwe ngo ntasama nyuma yaho aho yasama nyuma yaho gahunda imana yakuyeho yongera gusama imana ashyizemo kuringaniza imbyaro ariko nta kintu umbwiye ndakikubwiye imana ashyizeho kuringaniza imbyaro ku mudamu nyine ndakubajije wowe wemera kuringaniza urubyaro kandi imana yabikoze Mwese mukomeje kugira gahunda zacu aho mwa muri hose mudukurikiye turabasuje by'umwari ko ufunguye kino kiganiro Imana iguhe umugisha kuri uyu munsi murabona ko turi kumwe n'umukozi w'Imana bamwita ngo papa bitangaza Nabi muku bisobanuye iki umuhanuzi mukuru Ese umuhanuzi mukuru Mwese umuhanuzi umwe mwa ningewe Mwese urungu wa 15 zaba ari iki Ushingira kuki uvuga kuri umuhanuzi mukuru? Kuko hari imyaka 40 hari bari hasi yanjye. Kandi bari abandi bari hejuru. Yego. Atangiye kurota. Imyaka 33 atangiye kurota. None nabi muku. Yego. None impamvu ngo nabi muku nuko hari abantu nahanuri yari abana. Yego. Ubu ngo bari gukora muri za ministeri bari gukora mu turere abandi bagiye burayi urumva ndi ntago nabakimeze nk'abahanuzi b'abana bakiri hasi. Ya. Cyo cyo shingira avuga kuri umuhanuzi mukuru. Ni umuhanuzi mukuru. Ese umuhanuzi yemerwa ryari? Yemerwa iyo ahanuzi kubisohoye. Ni cyo ahanuye cyasohoye. Icya mbere cyasohoye urakizi. Igikubwiye cyasohoye. Genda urebe cyane yantuza ejo bundi bihanuye. Cyane yande. Cyane ya kiranduka TV. Reba ukuntu yari imeze. Reba hageze. Igeze he? Reba abantu bari kuyireba. Wemera. Ese akubera ni ibintu bisa kuba cyane ya growing asi bisa. None se niba uploading. Ese abandi bose barazamutse. Ni bande batazamutse. Ni batazamutse. Ni imyaka umaze guhinindika. None we wamaze ejo bundi uri guhuza abantu. Ari guhuza abandi. Ndabona wowe ufite imyaka igera hafi ku 10. Cyangwa kuri 5 hafi ku 5 hano. Banza ngumve nyine. Umaze umwaka umwe. Rya munganya abantu kubakureba. Umva amavuta. Yego. Ndaba muhanuriye. Ndi muhanuriye ejo bundi cyane. Ndambwa ati misi mike. Yego. Azaba abonye umugisha. Mboka pizo. Genda umubwire we yapfukamye imbere ya nyamba nituro. Max TV. Ndamubwira ati ubonye imodoka. Ejo bundi. Ubu abantu yemera Max gapizo. Yobwira ati Joeli ararenze. Reka reka. Ko numva hanura si bintu. Wenyumba arabonye ibyawe utahanuriwe. Isukara kuvunikiye isuku. Isuku ni pasi yara kuvunikiye. None se nyine. Pasta muri na minsi hari ibibazo biri mu ngo. Urabibona gute? Biri? Biri mu ngo. Byahozeho ahubwo ukuntu barinda ingo zabo. Biravuga ngo tekinike. Yego. Biza kuyimvuma. Buri munsi mbibwira abantu. Babonye ukuntu kodi yantwaye Musanze. Naguhaye ifoto wayibonye kamana. Yego. Baranguriye n'umugore. Claude amaze iminsi agenda yiga tekinike. Atongera gusenya. Reka reka. Ni tekinike kubaka. Cyangwa bari kugura ku nyota azamusenyera urugo. Oya, urashaka ngo nashobora kumutereta kabisa. Ngo tutabishobora. Urumva.
ntago tungana no mugwe wibashye urumva natete umuntu mukuru se we ubwo utereta bati wibashye oya abantu abo ntago nzi gutereta natete ngenda tete mfite umugore se nabana naterese byararangiye umugwe wanjye aryoshye ameze neza ni nani ni nduzanye nani ni piscine ararinze ubwirwane ushingira ku kivuga ku mugore aryoshye nuko nyine yanyoheye yose ni njyo bizi z'uburyohe bwiye rekare nabimuku umva nokuvanga uri ukuntu ngana uburyohe mu gitanda ni wane urumva bari kwavuga ngo navuze nabi ku isahara ziguteka yego amagambo meza kandi umushi umugore yashoboye yego abashi bakunda ibintu byinshi ariko ko umugore yarashoboye no mwijuru umugore azajya abanyaburaye babyumve niba ufite umushi reba udakishijwe reba ukunda ateye umushi y'umushoboye yego ukamenya kumukarangira inyama ukamenya kumusongera ubugari ukamenya kumwubaha umushi yagiye ntasubira inyuma none imyaka 10 ninga mbara n'uyu mudamu rero ubwo nabubonye ibintu byiza amavuta rero muriho amavuta ari kuri ngewe yahindura usaga abantu benshi ingo rero isemwa ni ibintu byinshi mbe usengera umwate ariko kukishijwe wasubiye mu rugo rwawe ntambaraga mfite wansiga amavuta buri munsi kuri sexe yanjye usiga amavuta ndavuze nyine ntambaraga mfite uwo muhimu nabwiriza nyine pasteri webyo kumbwira ni nsubireyo yego ariko sindi busubire kujya kwasura ukwe bakubyumva abantu buri munsi usiga amavuta nambwira ati ntibihangana se sindi yihangana ngira umusore narasambanye nzi uburyohe yari impamvu nasize filimi nta mwanya mfite wo guhora mpangana n'ibyo bintu rero niyo mpamvu kubaka yego gusenya urugo birimo ibintu byinshi reka twigarukire kuri Vitali ndetse na Diane ndabizi hari ibiganiro yagiye gukora na Vitali cyane na mbere yuko ashinga urugo kamana kamana senge ejo bundi baduterefone baza madamu murakurikije ikiganiro ngo jowe ntajya asenga jowe kandi niwe utajya ubinshyiramo kandi nawe uri umukozi w'imana oya nishinga twembi nawe wese ntiwemera imana none se ikiganiro kimaze iminota 5 nubwo ugiye kwibutse gusenga kandi wowe kamana urumva waretse se tugasenga dusoje sa dukomeze nari nkubajije ku rugo rwa Vitani ndetse na Diane rwa rugo rwarasenyutse wabyakiriye gute nk'umukozi w'imana Vitali ari mu bigeragezo kandi hari kugira ngo umugore abanza kurya ibya konono akonone nimba atari umugambi w'imana agomba kugenda ariko nimba ari umugambi w'imana Vitali azamugarura kandi kiri fite ntacyo ndarahomba yataramwe imitungo yose ese Vitali Vitali ndabaza umusore ukiri mutoya ntangana nkatwe ase Vitali afite nk'inzo ebyiri Vitali ku buryo yaba turafata imwe ndatwara indi niyo bafite yaba ariyo babamo yego ubwo rero urumva ko kandi iki ntabwo aramujyana mu ntuza mu ntuza mu nzego ngamutinda ngo ntaza nihaho ariko icyo ni cyo urumva kimbabaje cyane ndashaka kugira Vitali ndabize Vitali ubaha cyane Vitali yubaha abantu b'iwabo kuko njye Vitali aranyubaha yego kuko impamvu anyubaha mfite umuhungu wa 10 na urumva ndi mwego hejuru iyo niyo mpamvu ishobora gutuma kubaha ahantu niba mfite umugore 17 utarasenga nyine ni hiti nawe ugomba kunyubaha bisubiremo nawe kamana na murumuna wawe kese papa wawe na mama wawe siko ntibanyobora arenze nange nabubaha nanjye ariko ugomba kunyubaha ku ngufu yego kuko ngiye mfite umwana nicyuriye ishuri abana bane 17 ndi kumwe n'umugore kwanyuze muri sitarago ndende tukabikavayinga none nabo mwaka umwe urabona ibiri kuba none ndi nkubajije urambwiye ngo kuba ataramweretse imitungo ngo ntacyo ari guhomba byonyine kuba umugore mwabanaga mugakora ubukwe mugatandukana utaramweretse imitungo nicyo kibazo ntabwo Vitali wo utaye umugore umugore yararebye yikorera ashobora kuba bati ndabona ubundi tubwire uko inkuru ya Vitali n'umugore wayo ngiye mvuka bimeze ngiye no mu mwuka ngiye no mu buryo bw'umubiri no kureba tu YouTube natangiye kumenya kera gusingira amagambo menshi yo kwinjira ku buzima bw'abantu inkuru ya mbere nsanga pasite y'abasesenguzi ba Juste no bayivuze hakurikiraho fani fani yo kuyivuga byo nanjye kanyivugiyeho fani n'inshuti yande ya Vitali
buyamwemereye kuyivuga nongera kuyumva ijwi rya Vitali byumva kuri CD yego numva Vitali avuga wenyine ubwe ndabata bya bintu rero nemereye kubivuga rero ngikintu naha Vitali inama yarahimukiye umugore agenda ariko nayo niyoroshye iyoroshye asubire ku mugore we amubwiye ati mbabara umugore wanjye mwiza nihitiyemo ahamagaye n'abantu mwitorero kuko ramugwe numva afite umuryango ntabwo ameze nk'abandi bavuze nka miryango bagira urukundo ngo afite umuryango ahubwiye ati mbaba mumbabarire icyanakoreye umugore wanjye ni mukimbabarire sabye imbabazi kongere dusubirane kama niyo nama nashyira uyu munsi Vitali Vitali yirinde gusenya yakurikiye amakuru ya Vitali na Diane wumva ko bapfuye by'abantu bapfa ni byinshi nge ndumva ngo haje nk'abagabo bahereye kuri ngo Joel Yobokamana hazamo Brazil hazamo ngo Ezekiel hazamo ngo na Panfile ngo abantu bifuje gusenya ngo urwande rwa Vitali abagabo bane yego bakava kwa ngo nyirabayazanye ngo ari Brazil niko bavuga yego nyirabayazanye gute ngo kuva mbere bari bazanye n'umugore wa Vitali ngo n'uwamuhaye ni pass reka Ni wamuhaye passe. Yego, ni wamuhaye kuno musore. Abati nyemaze kubaka. Yego. Noneho uyu mugwe n'ifite yo muryango. Nawe ngwino nguhereze uyu nguyu. Babane. Yego. Numva ngo ni inkwano basabagara ni Brazil za miliyoni 3. Ha, noneho no mu Rwanda aho gabaho ni bo. 3 miliyoni. Nayo gura imvuga ati nkanyiraramo basinziza n'umugore. Wamiyo yanje wangu ariko none tuvuge ko basho ntiyabuze miliyoni yego miliyoni yanje nkamara umwaka umuntu atagenda abagabo bari ihangana amajipe bagiye imyenda yakodesheje amastile abantu baje nyera nini mu kibazo nagiyemo ndi kwihishayisha cyagihe bari kunshaka bari abavandimwe bashaka kunjyana mu hakigekerwa yego mbanze ngo nzime yego sinagiye kwiga iyo mpamvu ariko nimba ariko bimeze iyi pasi yari ihenga yari umuranga yari umuranga ushobora kuba ya yaho waba umuntu yongera kumukongera gucana inyuma nase Vitali agacanye mu mugabo se umugore nta kimenyetso ngiye mfite numva ngo umusenye ngo ni nani nde Brazil zaburi sizukunya musenye Yumva yemwe kumuba bitambuka hano nyine. Ariko umva icyambere ngira ngo mubwire. Sibwa bari urwango nda abantu bari gucreating hagati ya Vitali na Zaburi. Niba yaramuhaye passe wenda akamubwira nkuko ni passe ni kuvuga ati dore uyu mugabo ni mwiza wa mutwaye. Yego. Kuko bari abantu bose bava hamwe. Iri yepfo za cyangugu. Nakoze ane za Nyamasheke, Rusizi, iyo pfose niyo bava. Yego. Amwe ni igihundwa abandi ni hehe ariko umugabo ati umwana w'umutima nanjye babimbwira ibyo ariko none ikimbabaza rero nuko nayowe nani yabivuze Claude yavuze ko yabajije nani Brazil Brazil amubwira ko atabikora ngo ni Brazil ntagonze amazina yabo kuko njyewe ikiganiro ntabwo gishyizeho sinshaka kuvuga amazina ye sinshaka no kunyumva ndashaka no kuyavuga neza reka nusubire umva njyewe ntabwo se yaba yaramuhaye pasi se akayikurikirana kuko turabizi ko Zaburi afite umugore reka umugore akajya gufata uw'abandi urumva byashoboka njye ndumva kuko sindumva ijambo rya Vitali Vitali aribwiriza ati ibigegezo bibaho Vitali ntabwo numva avuga ngo ngiye ngo tubane Vitali nawe ameze nk'umuntu uhishinze agahisha umwotsi kandi umwotsi waracumbye kera ntiyihangira ikimubwira rero iki ngiki kimubwira Vitali iminsi icumi abageze kwa sebukwe abo tinje kurambarara uri mabukuri mama mumbabariye mumpereze umugeni imbehe iranyishe kizimba ntambe afite mu gitanda afite ukuntu abyoroganiza ntazasubirayo
Buriya igishobora gutuma wacyura umugore wawe nuko wabagize imbeho mu gitanda. Oya mugabo afite ibintu byinshi byiza. Umugore muraganira mu nzu. Umugore murahugurana kamana mujye mubwiza abantu kuri. Umugore uvuye mu rundi rwego kurya ibikomanda, papa mandazi, chapati, ubugeze nkunga mu gitondo ngo wari imishyushyu y'umukozi, wari nani ibyaraye. Urumva nyine urabyuka ukipa bokimama. Nawe mfite ikibazo ariko mwe mina na Baraka TV bafite ikibazo ndeva murongore nagira ikibando cyera niba mukize najyaga mbavutagura kuri YouTube reka reka ni nakigiraga nakikubise abonaga bataraga namabuye nagikubise ntuza nane inde nagikubise gakire ariko gakire wagira ngo amenyereye inkuni none pasta ubona niki kiri gutuma ingozo mu ino misi zisenyuka icyambere no kubana kubw'inyungu runaka hari uyuva ngo nansebure nari ngiye guseba fite 35 reka nisebure kwisebura ngo byibuze nari kiwacu ngo zubuko naho naha mari iminsi ibiri bari amafaranga yanjye nta uzangarura nje nicariye mu rugo kuko sinzaba n'umugabo udafite ibinibi abona hari igimusore yihanda kamwe utewe twiza akajya mu geto y'abana kitsa umugore wihanganira kujya mu nzu kamana buryo akubonye gutya kamana nangiye ngo wenda haruka umuntu yigurira nani assurance akigura essence akigura controle yiwe uburi umuntu kazi kwazo icyo bintu none ngiye ngubonye rero ngukekamo amafaranga nyine byo nihamye none yari umukwa kaza rero akabonye kumubwira ngo nihangane sheri tugure imbwisha bo muyu mujyi sheri wihangane ejo mu gitondo nge utewe turaka ndemo nacyo nabona areba ati uyu mugabo rero nta vision jaki wanje urugiye kuntwara nubwo cyari kidevelopse wakijyaho ngahunga nani kamana kamana rero gusenya ingo biri mu bintu byinshi birimo mu gitanda kandi umuzimu wa mbere no mu gitanda abo nakira bose deliverance nirwa mba deliverance bitina bya buri gihe bitina se bifite iki kibazo iki abagabo nakidelivura iki umudamu nakakidelivura madamu wanjye reka reka hari igihe bajya mu nzoka ngo ntago bahuje noneho baba bati noneho cyavangiwe ibyo mvuga birumvikana bakiri bimbwiye noneho sitavangiwe iyo ntavangiwe ubundi bambike sinigeze mvuga ko kumara kuvuga Mose winda fa eh ugadere ugafata igitsinu ka kiderevo bien nka kiderevo cy'umugabo se Diamond Soka gikora akazi hari n'abavanga bajya kugura imiti y'inani bikanga niba yabagabo hari abati tugiye ndikibyuka ubyumvishije ariko umugwe n'umugabo mu gitanda bahuriza ku mugambo umwe divorce bagakye Nase tuvuga se ko bara Vitale na Diane nabo batahuje mu gitanda. Ntabwo ari kugira ninjiyemo. Navuze ko arameze gutya. Vitale ni musi ne kamya kari byo. Ajya kumuvura. Kumuhanuza. Tangira useke. Uzahenda umubwira ati rwose yaraza. Hagambura. Njya hino. Muka wagifasha ukire kure. Mwenye na Yesu Kristo. Musiga amavuta y'umugisha tayari. Hamagara umugore wiwe iyo joro. Patana kuko kamana. Uzafite afite amafaranga. Ntiyabura itunga umugore. Kandi ifite arasenga. Nono. Ko si umuzimu watuma divorce. Ni uwuhe. Ndabanza menye izina. Ndamukora akazi. Iyo ukurikiye usanga Vitali na Diane barapfuye iki kugira ngo batandukane. Baramutse batandukanye. Diane ntiyamukundaga. Vitali ndabuze arasenga kitse nimba igiye mu munye Vitali ngewe igihe muzi yarasengaga kitse nimba araguye Vitali akamukubita yego cyangwa tamuhahira nonese amafaranga yabashya ya Vitali abamwe inzoga se oya nonese nini kaba fanga mu rugo hari hari urukundo no kuba gushaka gufi ese ubundi Vitali umugore yakugenda gute nawe wabuciriza ntambwe nge wanjye nahamagara na ministeri nani nkiyambaza inzego zose nanga abanyamakuru mwese nabajyanayo kimumfa simbazi babireba hanze mu kamera anyange bose babi nabe cyangwa shitira ntambwe nge wancika ndeka nambwe ati ungiye kuza n'abanyamakuru bose wanyu ndaza mfukamye mbere ku mavi mfukamye ngere ku muryango wanyu ati mbamvukamye nje kureba umugore wanyu none yaba ati ndi imbere wa mbwa mwese mukamubwira ati twayibonye ku mugara k'umugore yamaze kubigira igihaha ayo kuva ngo ugiye kubyimba ntumuvugisha oya ntago mbyemera ngiye ahubwo bagwa mu cyakare ndashyiramo essence turajyana nayo nimba yemera ko ndi umugabo umurusha power
None uhuye n'umugore wa Vitale n'icyo wamubwira? Yambwira ko Vitale yamusuzumye nta kintu umugore avuga. Vitale yanze kunyubaha. Wowe n'icyo wamubwira? Namubwira ati wowe Vitale urumva ntabwo yakwizana. Nimba yagize umujinya akagenda akeneye cya cyubahiro cy'umuryango. Nta mugore yawizana. Reka. Iyo yizanye ati urisuzuguje. Buriya Vitale agiye kugura amafanta. Agiye kugura ibitenge by'iwabo agiye kugura byose abijyane abyereke wabo n'umugore tumugarura umugore wa Vitale niko bimeze kurambwa ati wewe naza utuza mu rugo rwawe unama namugira uhuye hari abantu bari kuvuga ko urugo rwa Vitale gusenyuka kwarwo shobora kuba byaragizemo uruhare na famiye cyane cyane y'umukobwa famiye birashobora ko ishobora gusenya urugo ubwo yaba ari umugore kubitwa niko navuze nyina akagira impuhwe ati mwa uyu zagwe hariya yizire mu rugo ako Vitale ntajya rwanda cyaba cyayisenye yaba ari imyuka mibi Vitale yaba atewe n'abantu basenga se buriya bagira imyuka mibi none se ntuzi ko satana ari bashaka musugize ngo ngenya ndya mu ngu ndaransenga ndara mu masengesho urara wicaye kubera udayimo ndarampa akaba demo ngenge Nose kandi urara namba fitu kababura wowe kandi warabuze umugore wabuze n'ubwo birira ubwo ni bafite wowe kandi warakoka nda kijijwe nose gukizwa ni gute nta mugore uzana imyaka ufite ukuntu ungana kamera bayirebe arakuze narongore rongora ngo nge naba ndanishimye ukantu mubabaro ukava ko ari ndu kandi uvuze ko urara wicaye ndanishaye ndarazi ndaraniryamye niturije nta kibazo akoso ndakurenga ya diso urana kuyirindazi umuryango w'abantu hafi barindwe ngize ni umukino kuryama biragoye pastor uvuga iki ku bintu bijyanye no kuringaniza urubyaro urubyaro bateye umuntu waringanije hano iwacu twazaringanije afite abana batatu yashakiye imbere yanjye ubwirwa n'iki ko yaringanije nose abana bakoka ko bataza bavuzwe n'iki yabaye yagiye semo n'upozo yari twazaringanije baturebe ubundi apasiteri baringanije afite abana batatu harya yakabaye imyaka amaze ko nge mfite 15 mfite 17 mfite abana bane ubu ni uvuga amaze nka 20 afite abana batatu bakuru naho ndi batari batuye urumva ko ntabwo yaringanije tutagendeye kubara wenda abo ngabo bakozi b'Imana uvuga iki nyine kuringaniza urubyaro indwa zigitwaza niwe bikoze ndabyaye bane ubu ngabo se wumva nta gitekerezo ufite kuri njye mfite abana hari ikindi se imyaka mfite mfite bane urumva nk'umukozi w'Imana iyo wigisha intama zawe ushobora kuzishishikariza kuringaniza urubyaro cyangwa uravuga ati mubyare Imana yaravuze ngo mwororoke babyare oyange mbabwire ya cyagihe umugore ari mu bibazo byo kusamba Imana bashyizemo pose ubwo ya pose Imana ishyizemo niyo bagenderaho kugira badasama uwo babuza gusama njyewe ntabwo gusama Imana ishyiramo pose igihe cyo gusama no kudasama igihe cyo gusama umugore ari mu ya gahunda yiwe ngo ntasama nyuma yaho aho yasama nyuma yaho gahunda Imana yakuyeho yongera gusama Imana ashyizemo kuringaniza imbyaro ariko nta kintu umbwiye ndakikubwiye Imana ashyizeho kuringaniza imbyaro ku mudamu nyine ndakubajije wowe wemera kuringaniza urubyaro kandi Imana ntabikoze yaringanije hari igihe cy'ugusama no kudasama ku mugore byarangira ubwo yabiringanije Imana uburyo wemera umuntu ashobora gukoresha mu kuringaniza urubyaro ni ubwo iki Imana yashyizeho ntabwo wemera ko umuntu ashobora kujya kwa muganga bakabimufasha kandi nemera ko Imana yabiringanije Imana yanjye hari igihe umwe adasama ndi kukubaza igihe cyose ntabwo umugore asama kamana nyine ndi kuko ngiye ndakubajije hari uburyo buri buri natirere na artificiel sibyo mu buryo wemera ni ubuhe nemera ubwo Imana yashyizeho ubu uvuga nuba ngo igihe cy'ugusama no kudasama Imana ibekira hano nde kujya kwa muganga ukifungisha ntabwo byemewe kwifungisha iki gufungura urubyaro kujya kwa muganga bigakorwa n'abaganga uwo muganga yavukiye he mu Rwanda cyangwa ku isi utamufunze we ntabwo nemeye kubyara abana benshi kabibwire ati byumve leta nanjye mbyumviye ngo bibyumve umuntu yagiye kunze amuravuze ibintu atari byo Imana yonyine yemera gushyiramo igihe cyo kudasama ku mugore ntabwo igihe cyose umugore asama
we uzagira umugore wowe ya minsi yo dasama imana ikwemera guhura n'umugore wawe iminsi yo gusama imana ntakwemera guhura n'umugore ntago byemewe minsi yo gusama oya ubu ntago murahura n'umugore wawe ku minsi yo gusama yo gusama se gutegeka kandi kandi iminsi yo gusama ni iminsi bari mu bibazo byiwe Eh. Aha. Eh, ugose nibyo? Nibyo, ni abivuyemo abakiruhuka. Eh. Imba no kuvuga ngo pastere ku niki. Baruguhana rwo. Aho ni kwa muganga. Nge nemera ko kubyara abana benshi umubyarira umuganga, umubyarira umusirikare umurinda kuko bazafite ikibazo ejo hazaza. Abana benshi si igisubizo. Kuko ni imvune kuri wowe no gusara. Handiri mwajanya mungu nera inari hindu njiwe nera usitowe mimba yangu we njenda fuga ngu nera rukure mwinda yanje we wenda wazabyari kihebe kikachiba kichabanu rukure ngu nera ngu we rukure mwinda byarabana tu nera nono njenda hindu wenda kuwa Obama wenda kuwa presida nono njenda fuga ngu nera rukure mwinda yanje we wenda yazaba mayi bubu bayikoremo ndavuye njewe wora vuga ngo bakuremo inda yawe oya ya ndivuga ngo umva ko imbivuze njewe ndavuze nera ndukure mwinda yanje we wenda yazaba mayi bubu kajya yirigwa yiba mu kabari ngo abumva babyumve none njewe ntago nshaka kuzabyara uyiba mu kabari sinja kuzabyara uzaba ikihebe sinja kuzabyara ishababu nshaka kuzabimwa umwana uzagira kamaro igihugu dusoza niki wabwira abadukurikiye ndababwira ngo biremwe nonaha umugabo utaye nshaka umucyure nshaka mugaruze eh aba nguru umupfumu se ntago ndu umupfumu ndi hejuru y'abapfumu mwese mubyumve mu Rwanda hano ndi hejuru y'abapfumu ibiganza urebamo neza hari kishobora kubona mu hano ntagasinya uruzimo izi ni imbaraga fite imbaraga ziki ari guseka imana z'imana ziri kuri nge ku buzima bwanjye yego naho abantu bavuga ngo rero ndadivurusheje nabuze umugabo nabuze ibiki byose ni umukwa satan ni muze mwubake mutere imbere urakoze cyane umuntu ushobora kwifuza kuba yakuvugisha banza kwanza nawe umuntu ushobora kwifuza kuba yavugisha yakuvugisha tanga nimero ya telefone amandrevu y'abasore buri amandrevu y'abasore ariko abana mukuze gute kabisa maze kora kumva mfite umushiko kumva nafuta kiboko ugakubita abona abana bari hari abana mbona kuri YouTube hano apana ba YouTube hano biburayi amwana yagiye akoreye amafaranga n'abakoreye yandi muhuye mukubaka mwahindura ibintu kamana ariko ikibazo cya kamana ntagaza kugira amuduka mu rakama haza kugira platine ndabizi bwa buzuga gyunda bwa gondo bwa gyurunda ufite ubwa ko wagiye kugira ute kuburya ntabwo azaburya zamaza musengere mbazimanye bari umugisha rero ni prisi 50 788 30 82 ni nabi muko ni dusengere urakoze ndi gusengera ndasengera vitari ndasengera sengera badukurikiye muri rusange mana yacu mana kubona amahanga yose umugisha abana bawe ubacire inzira buri muntu wese umurinde gusenya mu gitanda bigende neza bubake batere imbere umudayimoni urushenyi utwara ubugabo bw'abagabo utwara ubudamu mu ngo za ndamwirukanye mu izina rya Yesu wica umunezero mu gitanda ndamutwitse mu mbaraga z'Imana ishobora byose bajye mu gitanda bahuze bahurize hamwe ndyambaje mu izina rya Yesu amen.